tata uyu none ndabigenze gutera ko ndibintu bikomeza kugenda bincanga cyane kurutaho ugurutaho kintawe umama faranga ntawe amerika ninjana ramuse se uno ndabigenza niko nigenze tata we Niko wesa bite byawe urahure urikatisa katisa muri karisiye ntago sakatisa we muri karisiye none se aha ngaha si mu Rwanda ndi kugenda nca ni mu Rwanda ariko ni mu kasata ntago ari waje mu kasata n'u Rwanda bitandukanye hose turi mu Rwanda vaye hano hagara vaye hano twarabavuye ko ibintu tutabisaka byo kwikatisa katisa muri karisiye ntago tubisaka uranzi oya nabo nakubonye yewe ni mugande muri karisiye yose mu garage yose baranze mu kasata magaraje yose baranze ni mugande ariko ni mu Rwanda hanga ni mu Rwanda ndi kugenda mugande uri katisa uri katisa nk'umukingo ariko nari ndimo ntembera ngiye yewe ntembera ngiye uri katisa muri karisiye ndimo mutuye mundebere none nari ndimo ntembera bare mandebere Non, non, téléphone est en jeu. Yari ambona byibuze mbaranga menye ko byibuze ndi mugate akenda kusinjisha tarawe ikatisa ku mugani abantu bari kemeye yesa shimwe mu kazi y'Imana simbaza so yaho neza ngamwe turamutse ukabyara turamukanye Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
twebwe abakozi twe nabo turabakozi b'Imana twarenze kuba abakozi b'Imana duhinduka abana b'Imana umukozi n'umwana mu rugo baratanga uvugira utamina amina ugira utamina nanone amina mana twaragusenze uribuka ejo bundi kanyarira twirukana abadayimoni 300 bakambuka umupaka bagahunga no wari uhari naragasenze twari mu bihe bya bindi by'ububyutse handutse kuri daimoni agahunga abantu mwumva daimoni inzoka ze zigapfira mu nda uzumva sha twarasenze mana ariko nirukanye umudayimoni wo kugumirwa mu muryango wanjye amen nirukanye umudayimoni wo guhura n'udusore twinyatsi twatune twimitsi kunda dushaka kugutera n'umwako Amen. Nirukanye umudayimoni wo kugumirwa mu muryango wawe. Amen. Vuba cyane urongo ivumbire tumuke. Amen. Nirukanye umudayimoni w'udusore twinyatsi. Tumwe dushaka gutera n'umwako. Amen. Haleluya. Amen. Rapa papa nini waya. Kunyagaza. Kuki dukunda gutya kwe? Vous n'avez pas de chine. Vous avez permis. Vous avez permis. Chabu d'Imana yarambwiye ngo tugende nkurambike ibiganza. Nkurambike amavuta ndakeneye pasta. Uwo mugisha ndawukeneye. Ndawukeneye. Baba we shimo. Urusengero Tufite igiterane cy'ububyutse. Amen. Ndi kubona tuzura imirambo. Uburyo umuntu atari muri Yesu akenshi aba yarapfuye. Aba yarapfuye. Kandi akenshi abantu bapfa bahagaze ugasanga baragenda barapfuye. Tugiye gusenga ku buryo tuzadukura umuntu muzima we tukawushyira hariya umuntu agasigara umuntu muzima. Vugira utamena siki. Amen. Hallelujah. Ubu rero turimo turategura iterana cy'ububyutse ahantu tuzaza tubyutsa n'imirambo abantu bazazuka tuzazura n'abantu bazuka ariko abantu benshi baba barapfuye bagenda bahagaze uziko nanjye mfite akantu kare inshuti yanjye kapfuye mwakazuka kishwe n'iki kishwe n'indwara ya malariya yarwaye malaria n'ukuri Imana iravuga ngo mureke abapfu basanga abapfu ubwo afite ibindi byamwishe urutari muri Yesu tugomba kujya tuzura umuntu tukamukuramo umuzimu we tukamushyira hari umuntu muzima Rita kanini waya ijambo ry'Imana riravuga ngo ni mu byakubiswe n'inkuba mu igice cya gatanu na past naga yo mu byakuzwe n'inkuba kandi ni bice 12 bice 12 murongo wa kangahe murongo ni wa 20 ntabwo nibuka neza ndugukeka ariko ni bice havu ati kwetu uri inkweto zawe umurikire kubwizo mpamvu rero bari yavuze gukuramo ikanzu gutya none se Imana yavuga ngo dukuremo amakanzu kuramo Imana yavuga ngo kwetura inkweto zawe kankuremo inkweto ni ugukuramo inkweto burya iyo kwetuye inkweto
gukuramo n'imye. Muri kikugukuramo. Eh no gukuramo inkweto. Guko turi inkweto no gukuramo. Kura inkweto zawe. Nuvuga ngo kuramo ibi byose hanyuma gushyire mu mwuka. Nense kare gukuramo inkweto none se ikanzu n'inkweto bivurira. Kwitura inkweto zawe nkurikire. Kwitura kwereke. Pastor. Yarwose pastor. Ariko ijambo ry'Imana yavuga ngo muri rukaranditse ngo hahirwa abemera ukuri batarinze kwemezwa igitambaro cyarahera hatagatifu cyavuyeho kuri ubu buri wese yigererayo reka mugezeyo aguruka ugeze ahera hatagatifu hahandi umuntu ajya mu mwuka mama ngiye gukira mu mwuka we wakire kujya mu mwuka haleluya amen pastor none se pastor uko niko bajya mu mwuka we wanze bajya mu mwuka none se kuri kumwe amenye nda pastor we banze uje mu mwuka yewe none se mwuka ako pastor nabwirije ariko babise nanga ariko babikora pastor nanga ariko babikora pastor imamwe natsengera nabo yatsengiye gushekwe oya numu pagani naga zigusenga neza oya nokuri pastor oya nokuri nanga ariko ngo gusenga umuntu akaje mu mwuka neza mana wana wayo koko pastor nanga ariko bakuramo umuntu amadaimoni pastor imamwe yarantsengeye arantsengera umutwura kira ariko nabo yambwiye ngo umune imyenda pastor ibyo mubwira n'ukuri ushatse gusuzugura ijambo ry'Imana oya pastor nanga ariko ngo ibintu byo gukora nanga yewe imamwe yarantsengera mfata mu mutwe arantsengera maze n'igihombo oya n'ukuri pastor cyagerwa kugira ngo kijye gitwara umwuka mu bakozi b'Imana vugira utamena oya pastor n'ukuri amina pastor ariko si pastor amina n'ukuri amina